Amarira n'agahinda niyakomeje kumvikana mu karere ka Kirehe, aho abaturage bakora ubugome buteye ubwoba n'ishuri rya Musenyeri ryabambuye akayabo k'amafaranga, ndetse bakaba barabuze n'aho babariza ikibazo cyabo, dore yuko uwabambuye atakibarizwa muri kano gace. Mbese abaturage barimo kure yo kwarika nyuma yo kwizera ikigo cya Musenyeri bakaza kugishoramo ayabo, abari bande? Ese iki kigo cya Musenyeri cyaba cyaragiye he? Mbese n'icyo bagiye batandukanye abasabye cyaba batangaje nyuma y'uko ubugome cyangwa se ubwambuzi buteye ubwoba bwakorewe ikirere ukomeje kuriza abagiye batandukanye? Ibi ndetse ni byose bigiye bitandukanye, byose kuko byo twagutegura uyu munsi. Tubahaye ikaze ariko nawe ugeze hano bwa mbere, tuguhaye ikaze cyane, ndetse turakwibutsa ko kugira ngo ujye ubona ibiganiro n'amakuru byacu wareba handitse ijambo subscribe cyangwa abone ukakanda hazana akazi yuko kandi umaze ukomeje kuzahura natwe by'iteka ryose. Ikaze nongeye kuba ikaze kuri mwese muduhe mutwe ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiyo, ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Kirehe, aho urujijo n'ubwoba ndetse n'amayobera bikomeje kumvikana, aho ishuri rya Musenyeri ryambuye akayabo k'amafaranga abaturage barikoreye ndetse n'abarishoyemo amafaranga yaryo, ndetse bikaza no kurangira iryo shuri rije gufunga nyuma y'igihe gito baritangiye, ariko bakaba bareze ndetse bakaza no gutsinda imyaka ikaba isaga umunani barabuze uwabishyura. Iri akaba ari ishuri rya Saint Athanase Gahara TVET School riherereye mu kagari ka Nyagasenyi, umurenge wa Gahara mu karere ka Kirehe, aho ari ishuri rya Musenyeri Mutabazi. Akaba ari ishuri ry'imyuga ryigishaga ibigiye bitandukanye by'imyuga, ariko abaturage bo bakoze imirimo y'amaboko yo kubaka kuri iryo shuri, abarihaye ibikoresho byo mu ishuri ndetse n'aho ryakodesheje amacumbi y'abanyeshuri bararagamo, bose bakayemo kurira ayo kwarika nyuma y'uko buzo wabarize ikibazo cyabo. Ndetse muri abaturage ngo hakaba hari n'abagiye baburana bakaza no gutsinda guhajyanaga mu nkiko, ariko mu gihe byari bigiye byo guteza kashe mu ruza bakaba barabuze wabishyiraho ko baje gusanga ishuri ryaramaze gufunga imiryango ndetse ritagikora, kuko byarangiye iryo shuri kubera ngo ibihombo bijye bitandukanye ko ryaraje gufunga, maze baza kubura aho bishyuriza amafaranga yabo. Aho bamwe mu baturage bagane n'itangazamakuru bagaragaje agahinda n'intimba baterwa no kuba bamaze imyaka isaga umunani baraburanye baratsinze, ndetse abandi baranatanze ibikoresho abandi bagakodesha amacumbi yabo, ariko bakaba barabuze uwabishyura, dore yuko nyuma y'uko ikigo gifunze babuze uwabishyuriza amafaranga yabo, nk'uko bamwe bagane itangazamakuru babitangarije itangazamakuru bagira bati: cyanyambuye 2,575 nacumbikiraga abanyeshuri b'icyo kigo, iyo nishyuje nta gisubizo mbona. Umuyobozi ntitwabyumvikanaho angana urukiko rw'ibanze rwa Kirehe kimuri ikibazo cy'uko nsinze, ariko imyaka umunani irarangiye ubwishyu ntabwo mbonye. Teje kashe mpuruza ngana murenge nawe nta gisubizo wampaye, ngana karere nawe kugeza n'uyu munsi nta gisubizo wampaye, imyaka umunani irarangiye. Icyiciro cya mbere baratwishyura, icyiciro cya kabiri nicyo batwambuye. Ubu nakoze intebe n'akabati, intebe 60. Ubwo rero bampaye avansi 100,000 byonyine, 2,565. Ariko ntegereje ko amafaranga bayampa ndayabura, nabonye ikigo bagifunze tugira ubwoba kubera yuko turavuga tuteze ubundi amafaranga tuzayabona gute. Ubwo ngiye kuri diregiteri ambwira ko tutabona uburyo twishyura n'ishuri bararifunze. Aba baturage kandi bakaba basaba ko barenganurwa, ndetse bagasaba ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe yuko babishyuriza, maze bakaba babona amafaranga yabo amaze hafi imyaka umunani barabuze uwabishyura, ndetse bakaba byarabashyize no mu bukene mu gihe bari barakoze bizeye kubona amaramuko. Abandi barakoze imishinga igomba kubinjiriza bitewe n'ibyo bahabwaga n'iki kigo, ariko biza no kurangira n'abagiye bagura ibikoresho
bazanaga mu ikigo bizeye ko bazishyurwa bakishyura n'aba banke bose baje kwisanga umara n'ibihombo ni mu gihe kurungu bakomeje guhera mu runga bangabo ubibaza uwabishyura dore yuko ikigo kurungu cyafunze imiryango ndetse bagerageza no kubaza ikibazo cyabo ariko bakabura wabasubiza igisubizo nyakuri kuko bahora babwirwa yuko bazabikemura bikarangira gutyo umwaka umugashira undu gataha aho babisabye bakomeza batangara itangazamakuru muri aya magambo ndasaba yuko nakishyurwa icyo dusaba nuko mwaka gabe ko twishyuriza amafaranga tukayabona kwibyo twasaba karere nuko batwishyuriza kuko natwe dufite ikibazo tukaba kandi twashatse kumenya icy'ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe bwa butangaza guye ikibazo kimaze imyaka myinshi cyane kizengereje benshi bagiye batandukanye ndetse ngabayobozi bakagenda basimbura n'abacyumva ariko ntibagire icyo bagikoraho aho meya w'akarere ka Kirehe Rangiro Bruno yagize byinshi atangaza ndetse yongera gutanga umucyo kuri iki kibazo kimaze igihe kirekire aho meya Rangiro yavuze ko iki kigo cyahuye n'ibihombo bikomeye kijya mu madeni ateye ubwoba bituma gifunga imiryango kubera ayo madeni ndetse ngo bakaba baragerageje kuvugisha abanyiri ikigo ngo bishyure abaturage ariko ngo biza kuranirana kuri ubu ngubu ngo ikigiye gukurikiraho kandi kigezweho kuri ubu ngo akaba ari uko iki kigo mu minsi izaza ngo kigiye gutezwa cyamunara kigashyirwa ku isoko maze ba rwiyemezamirimo babifitiye ububasha n'ubushobozi bakagipiganirwa amafaranga avuyemo akishyura iyo myenda n'ayo madeni y'abaturage hamwe n'amabanki kuko ikibazo kimaze igihe kirekire kandi nta wundi muti abona kuko banyiri ikigo nyuma yuko gihombye babuze ubwishyu bw'amabanki ndetse n'ubwishyu bw'abaturage bagikoreye ndetse n'ibindi bintu bagiye bafata ku ruhande aho uyu muyobozi w'akarere ka Kirehe Rangiro Bruno yabitangaje agira ati ikigo cy'Intanastase ikigo cyahombye ikigo cy'uwo muntu wari umusenyeri witwa Musenyeri Mutabazi cyagize amadeni menshi menshi muri yo nayo muri BRD muri porovinsi yo guteza cyamunara ya gatatu ngo niyo dutegereje twagerageje n'uburyo butandukanye kugira ngo iri kigo ku madeni afitiye abantu agenda bishyura nabyo ntibyakunda inzira zose turazikurikirana ariko kigeze nicyo kijyanye n'uko iyo porovinsi cyamunara kuri ubu ngubu kandi ubwoba ni mungenge ni bwose dore yuko ngo bamwe mu baturage ngo bafashe inguzanyo mu mabanki bizeye yuko bazahabwa amafaranga n'iki kigo bakishyura ndetse bakaba basaba yuko byakwihutishwa kugira ngo babone ubwishyu ni mu gihe kandi ngo bakomeje guhera mu gihirahiro bibaza igihe bizakorerwa niba bitazafata indi myaka cyangwa se niba bitazafata ikindi gihe kugira ngo ibintu bigende uko babyifuza cyangwa se bahabwe amafaranga yabo ndetse kuri ubu bagasaba yuko inzego zitandukanye zabihagurukira ni nanga kandi dusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde ndakwibutsa ko yari Kigali News ikomeje gukurikira aha akaba mu karere ka Kirehe turabashimiye. Yeah.